Wajyayo nkaho urinze iki? Kwicara wiciraguraho, wicuza ko wahacitse, nkaho nahaguciye cyangwa hari undi ahari kandi abandi bagihari. Urinze iki none? Wagenda ubyiriza kuri WhatsApp ngo ntaheza nk'iwanyu, ukagira ngo iyo WhatsApp wari itunze n'iwanyu. Ya nkuru koko ni impamo, umwana uhaza amena imbehe. None niba atari ibyo, kudasubirayo urinze iki? Wagira itimwe warengera nkawe, urabimbaza uri nkande? Uri inyuguti eshatu zintunze ngo nakugarikiye ibiganza. Uko wumva mba nitotomba ntonganira mu matama, simba ngutakira, ndakuzi, nabanganye rugira ngo awa. Ariko igabo ngira ni ryinshi, reka ngusubize ntagukinze, wenda nakumara ihemu, sinzi. Iri shyano ubona ryaguye rigatuma ndongora mushiki wawe, si uko ari ubusho namushimye, ni uko ari nari nkikiriye. Mu Kinyarwanda ni ibisanzwe, ubuze icyo ashaka atora icyo abonye. Kandi ikindi kiyongeye, ntiwakwica umugi harinda. Sinamugaye imisaya, n'ubundi asanzwe ari imisaya myiza, nanjye nkaba umudive cyane, ndetse no kumva avunika ikirenga arenze barya bo mu batoro, ntiyajya imbizi n'abanjye. Ngo amene imbeho umwana uhaza, uragahagishwa. Ahubwo ngo ndahaza aho ntuye urahazi, uretse amafoto bakurobesha. Uyu uzayarenga utwegero ya, ntukabe ingumba ku maso. Nureba ujye urenza izuru, na mbere yo kuvuga ujye ubanza uha ubwonko. Burya ndabibonye, warariye ntamenya ko undi yaburaye. Kudushinja ngo turahaze, niwe ubibonera mu nyumba, na hino hepfo mwivundi mwivu nk'iry'ubuvunderi, mwivumbi nk'ahavumwe, inzara yaduhejeje umwuka. Wirirwa utaka ko waharebye ariko ntiwahashinga, kandi shahu ngo wahashimye, ngo wahatunuriye imitunu, ntibabuze ishyamba gukongoka. Kutajya kota iyo nyenga cyangwa ngo ujyane kizimyamoto, none mbwira, urinze iki? Indirimbo zawe ni nkumbuye iwacu, inyandiko zose ni nkumbuye iwacu, mu biganiro ntaheza nk'iwacu, byose mba numva iwacu, iwacu, iwanyu, ko habaye iwanyu, nyamara tuhaza amavunja na bwaki. Niba ari ibyo ukumbuye ahari cyangwa kurara rwa ntambi, none urinze iki wajya iwanyu? Utwohereza kota inyenga cyangwa kujyana kizimyamoto, waretse kuba bavuga irije. Ntawe utuka intara atarambuka rwindi, kandi izo nizo twizeye, tuzizeyeho gakondo ngo tubone tuguhe guhumeka, ngo nyine twaguhejeje umwuka. Iwacu, iwacu ngo urabihaze, ndacyabivuga kugeza n'ejo. Nubabara ujye kuri burigade, nyine ntaheza nk'iwanyu. Ubundi nk'ubu babajwe n'iki ko nkibuka ko ndi iwanyu? Urashaka kuntoneka se basi, cyangwa urashaka ngo nkube umurego ngo umuseke be nambutse amazi? Urakuze, winigwa n'ijambo, ikura urukumbi mu nkanka, menye icyo ngufasha niba nkibasha, cyane ko ibyo mbasha ubizi, ntagira inkovu nkomeretsa yumi. Uretse kuvuga ibyo wabeshywe, hari uwacu wabonanye bwaki? 2012 tuzi iwanyu turi muri nzanira amata ku nka, cyangwa icyenda na kangahe harya mu mpeta z'ubutwari, hari uwo mu bacu wari uyarwaye? None amagaju yacu yirirwa disi arerwa n'abasa nawe bafite ubumuga bwo kuryama. Umaze kunyoroza, ushize agahinda, uranyuhuye ngo ndinze iki iwanyu. Bwira umubu wakuriye ku buryo ukumbura ntutahe. Hari n'ejo bundi numvise ngo yewe ingendo wakora zose ukarenga ingabano z'iwanyu, naho wagera inyuma y'isi mu mfuruka z'isi yose, ngo iwanyu hahora ari iwanyu. None ko iwanyu ari iwanyu, gusura ko hari umuco mwiza, gutaha bikaba agaciro, kuko iwicara tukagucira maze ukarambya ugacira mu nda. Ubwo iwanyu ni iwanyu cyangwa ni iwanyu mu magambo? Gatiritiri ka ntibazirikana, kutazirikana aho wavuye, buriya nizere ko uzi aho ujya. Ejo bundi ushize impumu urampubukana nk'utazizi. Ya nkuru kweri ni impamo, ubonye abukiza abuziza abandi. Umugabo mbwa aseka imbohe. Unahari umubu wandwinga nawuca mu bihuru mwantuje. None ndaha kubera ibyaje iwacu, inyangabirama zarahashinze, ndanyikubita mu kirere nca ibiti n'amabuye. Ngaho ngaho nizarukaraba nkaba murazizi, ntacyo mumfatanye na muzunga, wenda mwanankubita hasi sinzi. Nyine muntuke, munsubire muncire cyane, mwume inkanka, nzi ko agaciro ntaragata. Ariko se ubundi kuncira niko agaciro? Abigisha se w'amasonga sibo y'intore bazabwirwa, ariko ntibazumva. Si mu kanwa gusa hitwa iwacu, ni ku mutima no mu bugingo. Gakondo nyihorana ku myenda no ku maboko, isa n'imanzi itatse, mpora ngenda nyirata, n'abanyu benshi banyiga ingendo na mutukura. Gakondo ibitemba ndayifite ku mutima utera. Niba ibyo ukumbuye ari ibi rero byo guhora uri mu birere utagira ishyikizo n'ishakira imisumbi iri kugahinga n'amabanga ku karubanda, uboshye imanza zisobetse mayi, yemwe habe no gutwikira, ubwo nyine ngo mwatwitse. Ngaho mwigize abacuruzi, muracuruza ibyo mu ruyonga, muranura ryari ko ijoro rije? Mwataha nimwasa n'ejo, ngaho muvuga icyo murinze. Nubwo ugira ngo nkurya imitsi, inkono ntihirika ibatsi bro. Dore n'imitsima nyigiye hanarasomeraga bigatinda, naba mpatswe cyangwa ntunze, twari tuzi gusangira byose ishyano ritaracika umurizo, kandi ibyago ntibiteguza. Uve ku bamazwe n'ubusambo batazi gusangira icyo bisigura, bakaza ngo rungana agakombe. Uko ubona naje ino rero, nabunzaga umutwe nk'uruyuzi no kurya nkubye akabero, kandi mba nshaka gufata itama neza, tsindira mu kibuno nk'uruyuki. Kandi ga ntago nicaye ngo ndi ku mutogoto w'inkono, ntiwambona mu mbuga mpora ibirere nameze amaguru nk'ayasarwaye. Iyo ngize kandi ngo ndaruhutse, mba ndi kwandika ibisa n'ibi ngo neje abakurusha ubumuntu, bakurusha kunyumva agahinda, bampa amaboko batankinze. Nta mugabo umwe ni Umunyarwanda, ndinze yuko ijuru ry'iwacu rivanga imvura ritanga n'amarira mva mu ruhanga. Ngaho nyumva mwana wa mama, kuba nkubwira ibi nka Faustin, sindi mbereka mbitse mu nda, kandi inkweto wambaye none narayambaye mbere yawe. Iyi nkuru yawe n'abasa nawe yambaye igisebe cy'umufunzi irangi, ikambuza gusinzira, nkibaza niba nawe ari uko, nkagira ngo wenda washize impumu bagushukisha ibwota amasimbi, ngo maze gakondo uyita nko hirya. Si ubugayi, si n'ubwiko, singira umutima nk'uw'amahumuranzi no kugutekereza ubwabyo, nuko umuzimu wacu ari umwe, bagira hamwe abawuhuje, umuvandimwe akuvuna utamwikoreye. Urakoze, ni ukuri urakabyara. Ndenze ko napfurwa akamama, habe no kunigwa n'ijambo, utumye nisubira. ubwonko. Ubw'isi imenye ibyo nibwira, bampa amaboko bazagwira, bazashibuka nk'ubwatsi bw'inka kandi bagwire nk'ubwoya bwazo. Bazaruta abami inkwenene zizagenda amahere nka za hene. Wumvaga nyinyiriwe nkikumva, kuko iyi nkuru ntasiba kuyumva. Hari n'uwantukiye Ikinyarwanda ngo si Ikinyarwanda ni urukonjo. Nihahamuka rero urabyumva, iyagukanze ntijya iba inturo. Mbaye hari aho natandukiriye, ungirire ibambe banga ry'iwacu, kandi uri umuvandimwe ndabizi, no ku mupfu wafashe ahanuka ubwiko twembi tubwanga rwinshi. Niba gakondo tukikunda, nyir'umupfu niwe ufata ahanuka. Reka turinde ijuru ry'iwacu ko rivanga imvura ritanga n'amarira tuva mu bihanga.